Rwanda rugiye gusinya ku masezerano yo gucaha ikoreshwa ry'intwaro za kirimbuzi. U Rwanda kandi rurimo gutegura igikorwa cyo gusinya no kwemeza burundu amasezerano mpuzamahanga agamije gucaha ikoresha ry'intwaro za kirimbuzi ku isi. N'amasezerano yemejwe n'umuryango w'abibumbye tariki 7 Nyakanga umwaka wa 2017 atangira gushyirwa mu bikorwa tariki 22 Mutarama umwaka wa 2021 nyuma yuko ibihugu 50 byasabwaga gushyira aya masezerano mu mategeko yabyo byashyizemo. Reka nongere nguhe ikaze kuri Hot 250 Live. Icyo usabwa nta kindi ni gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye tukugezaho umunsi ku wundi. Njye waguteguriye aya makuru nkaba ngiye kuyakugezaho nitwa Emmanuel Ntiringiye Umukiza. Ikaze. Muri iki gihe umwuka mubi ubushotoranyi no gucungana kujisho bikomeje kuranga umubano w'ibihugu bikomeye ku isi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya n'ibindi by'ibihangange byubatse igitinyiro gishingiye ku kuba bitavogerwa ibi bihugu bikuru ku butunzi bw'intwaro za kirimbuzi nk'uko maze kubikubwira. Kimwe mu biteye impungenge si nuko Uburusiya bushobora kuba bwakoresha izi ntwaro mu gihe bwabona bugiye gutsindwa intambara bugiye kumaramo umwaka muri Ukraine. Umuryango uharanira ikurwaho ry'intwaro za kirimbuzi International Campaign to Abolish Nuclear Weapon uvuga ko ikoreshwa ry'izi ntwaro riteye inkeke ku buzima bw'abantu kuko usibye kubaha igikangisho ku bihugu by'intege nke n'ibidafite izi ntwaro ngo n'ubukana bwazo buteye ubwoba cyane. Ibi bishingirwa ku kuba hari zikubye inshuro 300 mu bukana ugereranyije n'izakoreshejwe mu ntambara ya kabiri y'isi bigaterwa Hiroshima na Nagasaki mu Buyapani. Mu mwaka w'1945 mu Buyapani mu duce twa Hiroshima na Nagasaki hatewe ibisasu bya kirimbuzi byanatumye iyi ntambara ihita ishyirwaho iherezo. Imuguke za Roni zigaragaza ko kurandura burundu ikoreshwa ry'intwaro za kirimbuzi byagirira inyungu abatuye isi nk'uko Seth Sheridan ho mu muryango wa International Campaign to Abolish Nuclear Weapon yabigarutseho. Yagize ati iyo dusesenguye neza dusanga intwaro za kirimbuzi zangiza byinshi kandi iyo zituritse zigera kure cyane ku buryo nta kintu na kimwe wakora ngo ugarure ibyangiritse. Nk'ubu muzi ibyo zakoze mu mijyi ya Hiroshima na Nagasaki. Ndabamenyesha ko ubumara bw'iziriho ubu ngubu bukubyeho inshuro 300 izatewe aho ngaho muri icyo gihe. Umuyobozi w'umuryango w'urubyiruko rwiragije mutagatifu Karoli Rwanga Padiri Yakaremye Teogene agaragaza ko urubyiruko rusanze harasinywe ayo masezerano mu bihugu bitandukanye byazaba hari umurage mwiza ku hazaza habo. Yavuze ko mu kinyejana cya 20 habayeho gukora intwaro za kirimbuzi ubu ibihugu 9 bikaba bizibitseho. Gusinya aya masezerano akaba ari umugisha ukomeye isi higize wo kuba hari amasezerano yatuma izi ntwaro zidakoreshwa. Yagize ati turasaba leta ko yasinya ayo masezerano kugira ngo u Rwanda ruboneke muri ibyo bihugu bidashyigikiye ko izo ntwaro za kirimbuzi zikomeza kubaho ku isi. Padiri Yakaremye Teogene havuga ko bizaba ari umurage mwiza duhaye ababyiruka wuko bazabyirukira mu isi badafite ubwoba ko hari umuntu umwe uzabyuka rimwe yaba ari impanuka cyangwa yabigambiriye maze ubuzima bwabo hakabushyira mu kaga. Ibihugu byamaze gutora ishyirwaho ry'amasezerano n'ibihugu 122 muri byo 92 byarayasinye mu gihe 68 byemeje burundu hayo masezerano. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bitarasinya ayo masezerano cyangwa ngo biyemeze. Ibi byatumaga benshi bibaza aho ruhagaze kubirebana n'intwaro za kirimbuzi. Umukozi muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ibikorwa bya Roni n'imiryango mpuzamahanga Robert Rwagasana yavuze ko hari gukorwa ibishoboka byose kugira ngo ayo masezerano yemezwe burundu. Yagize ati Minisiteri ya mbere igomba gutanga igitekerezo cyayo ni MINADEF. Impamvu itarabikora ntago ari njye wabisubiza ariko nkurikije uburyo aya masezerano n'iyemezo ryayo hasinywa bigendera ku bintu bifata umwanya munini. Ntago ari ikintu uhita usinya uko bije nubwo waba ubishyigikiye ufata umwanya ukabanza ukabyigaho. Ntabwo ari ikibazo cyo kumenya niba tuzayasinya ahubwo ni ryari bizakorwa n'inzira bizakorwamo.
Mu mwaka wa 2021 u Rwanda rwatangije ikigo gishinzwe ingufu za atomic mu Rwanda cyangwa se Rwanda Atomic Energy gifite inshingano zo guhuza ibikorwa by'ubushakashatsi mu by'ingufu za nuclear mu Rwanda. Umuyobozi mukuru w'iki kigo Dr. Fidel Ndahayo yavuze ko kuba u Rwanda rutarajya muri aya masezerano hatari uko rutabishaka ahubwo ni ikibazo kijyanye no kureba ibyihutirwa. Yagize ati muri iki gihe dufite ibyihutirwa tubona bifite impamvu nini cyane yo kugira ngo tubiteho umwanya kuko bireba ubuzima bw'igihugu n'abaturage kurusha uko twafata umwanya ngo tujye kureba iby'aya masezerano. Yijeje abaturage ko aya masezerano azabona umwanya wayo hagasinwa nk'uko hari amasezerano y'ibanze menshi yasinywe yemerera u Rwanda gukoresha ingufu za nuclear. Nubwo u Rwanda ruteganya gutangira gutunganya ingufu za nuclear nabwo ibyo gukora ibisasu birimo urwo rushaka kuyikoresha mu buryo bw'amahoro rukayibyazamo amashanyarazi n'ingufu zifashishwa kwa muganga. Ingufu za nuclear zishobora kwifashishwa mu bintu byinshi nko mu gutanga amashanyarazi mu buvuzi cyane bw'indwara zikomeye nka kanseri uko imirasire yazo ariyo yifashishwa mu kuyishiririza mu bijyanye n'umutekano kuko nko mu byuma bisaka arizo zikoreshwa cyangwa se mu gukora intwaro. Dufashe urugero nko ku mashanyarazi kugira ngo ingufu za nuclear zitange amashanyarazi hakoreshwa ubutare bwa uranium. Ni ubutare busanzwe bunakoreshwa mu ikorwa ry'intwaro za kirimbuzi ari nayo mpamvu ahanini iyo umuntu yumvise ingufu za nuclear abanza kwikanga cyane mbere ya byose. Nubwo u Rwanda rutarashyiraho umukono ku masezerano yo guca ikoreshwa ry'intwaro za kirimbuzi harandi rwagiye rusinya nk'amasezerano nyafurika yo gushyiraho igice kitabarizwamo intwaro za kirimbuzi rwemeje Burundi mu mwaka wa 2009 aya abuzi ibihugu byayasinye gukora ubushakashatsi gukora intwaro kuzigura kuzigerageza kuzitunga cyangwa kugira ububiko bw'ibindi biturika bikozwe mu bumara. U Rwanda rwasinye runemeza Burundi amasezerano y'ubwumvikane ku guhagarika igeragezwa ry'intwaro kirimbuzi ku itariki 30 Ugushyingo mwaka 2004 rubaho rw'ijana na 174 rusinye ayo masezerano. U Rwanda kandi rwanasinye amasezerano yo gukumira ubwiyongere n'ikwirakwira ry'intwaro za kirimbuzi n'amasezerano mpuzamahanga agamije gukumira ikwirakwira ry'izo ntwaro za kirimbuzi n'ikoranabuhanga ryo kuzikora. Ndagushimiye wowe twabanye muri aya makuru yaragezweho kuri Hot 250 Live. Icyo usabwa nta kindi no gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye tukugezaho umunsi ku wundi. Amahoro y'Imana habane namwe.